Mu mateka y'umupira nyarwanda ni ubwa mbere abafana ba APR batashye uwabariye. APR ubu tuvugana imaze gutsindwa ibitego 4-0. Umunota ni wa 80, ibitego 4 bya Gor Mahia ku busa bwa APR. Igitego cyabuze. Mana yanjye, ntabwo nzi ibintu biri kuba hano hantu ukuntu bimeze, ntabwo turi kwiyumvisha ikintu kiri kuba hano hantu. Ibitego ni 4-0, abafana batashye, ibintu byakomeye, twarize, twahogoye. Mana yanjye. Ariyo badutsinze ubwo biga. 4, bro, ntimugire ngo ibitego ni 4. Dore n'icya gatanu kigiye kujyamo, n'icya gatanu. Murebe, murebe. Ariko mana yanjye, ibi bintu ubundi byaje gute? Abakinnyi ni bashya. Ikibazo ni abakinnyi cyangwa ikibazo ni umutoza? Nicyo kintu ndi kwibaza. APR irifashe, itsindwa ibitego 4-0 mu maso y'umukuru w'igihugu. Can you imagine? Ushaka amadolari none dore. Reka nifatire match n'ubundi, sinzi byari byatumye. Mana yanjye, reba, reba aho ngaho umupira, reba kandanda aho ngaho, reba Gor Mahia baro nimero 7 ni Bukayo Saka. Reba aho cenga wa mbere, ica umuntu, cenga, kamata, cenga, kamata, kimwaga wowe, funga, funga, kimwa, kata umupira, atari kurana, ishoti imbere y'izamu, umupira bawukuramo, umupira ni uwo kurengurwa na Gor Mahia. Wagikona we, wagikona we, wamusize mworoke musore. Ikintu kiri kwibazwa ni kimwe: iyi ni APR cyangwa ni Intare bashyizemo? Amakipe warize abasifuzi urabura ushaka amadolari none dore uraya. APR umupira yawubuze, ibintu by'akazi bigeze aho nyina umwana arira nyina ntiyumve. Abakinnyi nabo mu by'ukuri mu mboni zanjye njye ndibona aba navuye no mu kibuga. Ni gute ntsindwa ibitego dore arakwishe. Mbega, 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 mbega ijoro ribi we, mbega APR we, mbega APR we. Wagikona we, wamusize. Mbega oruje za Watara we. Aho ni waba. Mbega oruje za Watara we. Amakipe warize. Mbega oruje za Watara. Abasifuzi uragura urashaka amadolari none dore urayabuze. Reba umupira aho ngaho we, mana nyagasani. APR iracenzwe ku manywa y'ihangu. APR ibuze igitego na kimwe ku manywa y'ihangu. APR byanze kabisa, yakibuze pe, cyabuze. Amakipe warize. Arakwica, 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 nimero 7 arakwica, aracenga, arawutakaza. None dore urayabuze. Ako wa mugani wawe, iyi APR njyewe noneho ndayisabira n'icya gatanu. Njyewe rwose umva, ibatizwe, isesengurwe, ukuri kujye ahagaragara. Ntabwo naremerutse kubona umuntu ubatizwa, ariko noneho babatirijwe ku itara. Ndi kureba ibitego 4 4. Reba, reba, reba umupira aho ngaho, reba icya gatanu, reba ishoti. Oya, imipira yo hasi biri danger bro, imipira yo hasi, imipira yo hasi biri danger. Umuzamu wa APR bari bamwishe. Abantu bumiwe muri stade, abantu bacitse urunduguru. Ibintu byakomeye mwa bantu, abasenga nimusengera APR. Ndi kwibaza niba iyi match yabereye muri Stade Amahoro cyangwa ari mu Bwongereza. Reba igitego, dore igitego, dore. Uriya muzamu nawe ndamubonye, nambonye. Ni igitego, ni igitego bro, 5. Mana we, mana we, mana we! Basi, hari ibintu bajyaga bavuga ngo hari abantu barya injyawuro muri iyi kipe, none ndimo ndabibona. Umupira ni ikigwara. Reba hariya, reba igitego hariya, reba. Football yaramenyekanye. Noneho umuzamu gufata umupira biramunaniye. N'icya gatandatu ahubwo kiraje. APR FC abakunzi bawe bose. Uyu mutoza oya, Jafe, aho bigeze umutoza simushaka. APR yacu turayikunda, APR FC, APR FC n'abakunzi Afana bawe. Arimanukiye, yarakaye. Ntabwo nari kwigaranga ngo bikunde. Oya, nanjye ntabwo byari gukunda. Ntabwo twabyemera. Oya, bishobora kuba turi gukina kuri Uranus, ku mugabane wa Satani. Ni kuri Satani, ni kuri Satani, kuko reba batashye wabarayo. Murebe abafana ba APR batashye waba, ubwo ni waba APR, nako ntabwo ari uw'abarezi. W'abahizi, w'abahizi. Batashye w'abahizi, batashye w'abahizi, batashye w'abahizi, murebe nyabuna. Fatira, fatira. Ibi bintu ntabwo bishoboka. Abanyamakuru mikoro bazishyize hasi, abafana batashye w'abahizi, ibintu byakomeye. Wazikona we. Ntabwo Wazikona twabyemera. we, wamusize mu ntoki. Mana yanjye, mu mateka y'umupira w'amaguru, bantu mukunda umupira w'amaguru, mu mateka ya siporo nyarwanda, APR niyo kipe itsinzwe ibitego 5-0 mu rugo. Mu mateka, haba muri under z'abatoya b'ikipe y'igihugu, haba muri under z'abakinnyi b'amakipe y'abato, APR niyo kipe itsinzwe ibitego byinshi mu mateka y'umupira nyarwanda. Kandi umukino uracyakomeje, nacyo kirajyamo. Noneho bageze aho bari kuvunana bro. Ese iyi ni APR? Bro, kamubwize ukuri, ndi Mubaraka muganga wa mugani wawe, nahera uriya muzamu baguze nta kintu kirimo. Nabibonye, umuzamu muzima tuba twamubonye, biba bigaragara. Ese kamubaze Chabra, uracyari kuvuga yuko urumva uracyadefana ko uriya muzamu ari umuhanga? Ntabwo ari umuhanga. Nari ngize ingoma. Wenda Nakubura. Gutsindwa bibaho, ariko uriya muzamu ni umuswa. Ni umuswa, ni umuswa, twabibonye. Ikipe yose kwanza ntabwo Turayibonye ntitubonye. Oya, twababonye ntibatubonye. None se kitsinzwe? Oya, reka twanarize gatoya. Iyi Gor Mahia yakubiswe na Rayon 2-0, none irimo irahaga APR 5. Kuvuga ngo iyi APR nizajya ihura na Rayon ni 7. Si ibintu byumvikana se? Ni 7. Ese wakina gutya ugatsinda Rayon? Noneho ikintu kiri kumbabaza ni uburyo babitsindiye ibyo Hari abo bita ba Kikwiti. Noneho kugira ngo iyi kipe ikwemeze Wagira bari gukina ya game. Noneho APR nta gitego na kimwe yabonye bro. Noneho kugira ngo banakwemeze, Nibarangiza umupira. noneho kugira ngo banakwemeze, perezida adahari batsinze 3, ahari bamaze gushyiramo 2, n'icya gatatu kigiye kujyamo. Nibarangiza umupira ntabwo. Oya, nibareke kuwurangiza. Ntabwo yazaga. Nibareke dukine. Perezida ntabwo azagaruka. Nicyo kibazo mfite. Reba perezida yumiwe, reba hariya, reba perezida yumiwe wakiriwe Japhet. Perezida yumiwe, do yumiwe, arimo aribaza niba iyo ari APR pe. Amafaranga baba batewe se ikipe ni Do ikipe yarushijwe ku manywa y'ihangu. Do ndebera, ndebera mana yanjye. Ndebera, harya nta nyongera bari bashyiraho, man, nta nyongera bari bashyiraho, nta nyongera bari bashyiraho, harajyamo n'ikindi. Ibitego 5. Mana, mundebere, mundebere APR kweri, mundebere, na kimwe cyabuze yarariye. Arbitre ko adasifura, aramucika se? Aramucika do? Ntabwo yamucika. Noneho bigeze aho Maduzone ajya kuba nk'umuwinga kweri. Mujye mundebere, uragwa se? Ni ikosa. Irasubira ku isoko. Ubundi hari abakinnyi bakiri ku isoko, hari umuzamu w'igishweka aracyahari. Reka mbabwire terime, reka mbabwire terime. Korode arahari, naruboneka. Uzi kuza gute muri polisi? Uzi kuza. Na Tayiba arahari, na Tayiba. Kuza uje gutestinga abakinnyi bawe, umuzamu akarya 5, defense ikinjizwa 5, bayicenze kuriya. Aracyahari abakinnyi. Bro, iyi APR iroroshye. Nibatagarura Claude, sinzaga ku kino kibuga. Bagarure Claude, urumva? Nibamara kumugora, ino kipe yakiri yose. Mana we, mana we. Bose na staff yose. Gishweka hari. Mbega goromariya, mbega umwana mubi ngo ni goromariya. Nyine ni umuswa n'ikigoryi nawe. Mbega umwana mubi ngo ni goromariya. Eh? Bagarure. Bamutije muri Marine. Mbega umwana mubi ngo ni goromariya, mbega umwana mubi ngo ni goromariya, mbega igitego we, mbega umwana mubi ngo ni goromariya. Dore igitego, dore umuzamu we. Noneho mana yanjye, ni ibibazo. Ngo ni muri Mozambique sha. Yaje afite ibitego 5 mu mufuka. Dore igitego, do umuzamu ntabwo azi gukinisha amaguru, namubonye. Umuzamu njyewe nabonye akuze. Abaretse nifatire make sha, abaretse ndebe uburyo abagabo batsinda abandi. Reba sha, reba kandanda, reba kandanda aho ngaho, reba sha, abatipe barakomeye bariya kawunga. Ikipe nizajya idutsinda tujye twemera badukubise. Umva, njyewe ndimo ndafana Gor Mahia, nidekaraye rwose, nidekaraye. Reka nangaze. Ni ukuvuga ngo APR ukuntu ndi kubibona, 11 ni abanebwe, ntabwo byumvikana uburyo ikipe igutsinda igitego kimwe, icya kabiri, icya gatatu, icya kane, icya gatanu. Abafana ba APR batashye uwabahize. Uyu ni wo mugoroba ubabaje mu maso y'abantu. Match ikaba irangiye rwose. Oya, njyewe nuko nari umunyamakuru. Reba uriya muzamu yanze no gusuhuza do. Umuzamu n'abafite ubundi. Mbega APR, mbega APR, mbega Rayon ngo irashungera. Mana nyagasani, bino bintu bizavugwa he? Noneho n'icya 5 cyanjye kirahiye.